Abahanga bemeza ko amakimbirane yabayeho kuva ikiremwa muntu cyagera ku isi ndetse ko bisa naho atazigera arangira. Kuba abantu badateye kimwe, batavuga ururimi rumwe cyangwa se badakora bimwe bishobora kuba intandaro y'amakimbirane. Ariko se ni gute nakumira amakimbirane? Nayakemura nte? Ahandi wakura ibisubizo by'ibi bibazo uretse mu kiganiro ejo. Iyumvira inkuru zibanda ku makimbirane yo mu miryango, amakimbirane aturuka ku gushyira abantu mu gatebo kamwe ndetse n'amakimbirane aterwa no kuba hari ibyo abantu batinya kuvuga, maze usobanukirwa uko wayakemura. Ubundi cyambere n'ubwumvikane kandi bikaba kuvugisha ukuri. Iteka mu rugo mutumvikanye ngo muvugishanye ukuri, ntabwo amakimbirane abasha gukemura. Kuri kiri kiganiro ejo kuri Radio Ijwi rya Amerika ni ku 104 n'ibice bitatu FM. Ikaze cyane wo guteza amatwi Radio Ijwi rya Amerika ivugira ku murongo w'104 n'ibice bitatu FM. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ejo mutegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukorera i Kigali mu Rwanda. Ni ikiganiro gihagarariwe na Nigena Roger, Mizero Crispe ari ku buhanga bw'ibyuma, naho nge tugiye kubana muri iki kiganiro ndi Anisa Bin Umukunzi, ntabwo rero ndi njyenyine kuko ndi kumwe na mugenzi wanjye Christera kugira ngo atugezeho ubutumwa muba mwatwoherereje. Turacyari mu cyumweru twizihizamo umunsi mpuzamahanga w'umugore, reka rero mbanze nifuriza abari n'abategarugori umunsi mwiza wizihizwa tariki 8 z'ukwezi kwa gatatu buri mwaka. Twinjira mu kiganiro cy'uyu munsi, hari akantu nibutse. Hari umuryango umwe, umugore nyine yari afite akazi ku munsi wose, hanyuma n'umugabo ariko akaba afite akazi akora nimugoroba. Hanyuma rero ayo byageraga ku manywa nyine, umugore yabyukaga yagiye ku kazi, hanyuma n'umugabo nyine akasigara mu rugo yita ku bana, dore ko bari bafite n'abana bagera muri babiri, hanyuma nyine agasigara ku rugo mbese yita ku bana ndetse n'imirimo imwe n'imwe yo mu rugo. Hanyuma nyine ariko abaturanyi ntibajye babyumva, bibaza se umugabo abaye inganzwa, ni gute umugabo asigara mu rugo agakora imirimo, ni gute nyine n'ibindi byinshi cyane. Kandi mu by'ukuri umugore yabaga yagiye mu kazi nyine, yagiye guhahira urugo, abenshi nyine ugasanga bahuriza ku kuvuga ko nyine njye wari umugore wanjye nako kazi yakavaho, kuko buriya ngo umugore ngo abagomba kurera abana, agatekera umugabo, mbese akita ku rugo. Ibi rero mbivuze ku bw'insanganyamatsiko y'uyu munsi, kubera ko buriya umuco urakura, imyumvire irahinduka. Ikazi rero mu kiganiro cy'uyu munsi, abenshi rero ngira ngo mwamaze no kumva icyo tugiye kugarukaho uyu munsi. Hanyuma rero mu kubamara amatsiko, reka mbabwire ko tugiye kuganira ku mirimo yo mu rugo usanga iharirwa abagore mu kuyikora. Abagore bagira imirimo myinshi kandi bavuna. Hari igihe usanga umugore yagiye ku isambu arikoreye, ahetse umwana, arakurura ihene, ageze mu rugo ya hene arayiziritse, arajya kuyizanira ubwatsi, arate ibintu byose bikamuhuriraho, kandi afite uwo bafatanije urugo, bagomba gufatanya ya mirimo. Ikazi nanone mu kiganiro ejo cy'uyu munsi, ikiganiro kigamije guha umwanya no gutekereza kuri bimwe mu bintu dusanga mu mico yacu ndetse n'imyumvire itandukanye. Muri iki kiganiro rero turaza kumva ibitekerezo by'abagore baherereye mu karere ka Kirehe, turaza kumva ubuhamya bwa bamwe mu bashakanye, ndetse turaza no kumva umukozi w'umuryango nyarwanda uharanira guteza imbere uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugabo ndetse n'umugore. Uwo muryango akaba ari Rwamureke. Aha rero baraza kuba badusobanurira byinshi ku ihame ry'uburinganire, imbogamizi ndetse n'icyakorwa. Araza rero no kutubwira urwego abagabo bafasha bagezeho, aho usanga uyu munsi wa none umugabo rwose afata iya mbere akaba yarera umwana, ariko nanone kubera imyumvire bamufashije guhindura. Rika nkubwire kuri kiri kiganiro ejo kuri Radio Ijwi rya Amerika ni ku 104 n'ibice bitatu FM. Umuryango nyarwanda haracyari imyumvire y'uko hari inshingano zahariwe abagore hagendewe ku cyo bita umuco ndetse na za kirazira. Ibyo rero bituma hari abagore batari bake baharirwa inshingano zakabaye zisaranganywa n'abo bashakanye. Imwe muri iyi mirimo rero twavuga nko gukubura, guteka, kurera abana, kuryama ivure ndetse n'indi mirimo sosiyete cyumva ko yagenewe abagore, aho usanga rero ibingibi byimakaza ihohoterwa ribakorerwa. Ubusanzwe mu rugo rw'abashakanye ibi nabyo usanga bikomeza, umugore akaba afite inshingano agomba kuzuza n'umugabo akaba afite ize, mbese buri wese afite ize agomba kuzuza ku ruhande rwe. Ibi rero kandi binagaragarira mu gihe hari umugabo wateye intambwe akaba yakora umurimo sosiyete ifata nk'uwagenewe abagore,
Aha rero twafatira urugero kugihe hari nk'umugabo uhetse umwana rwose usanga abantu bamwibajijeho bibazaho umugore yagiye ndetse n'izindi ngero zitandukanye umuntu ashobora kugenderaho aho rero nk'uko narimbi kubwiye usanga amafoto yawe yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga nk'umuntu mbese wakoze ibintu bidasanzwe ndetse ugasanga umugore afashwe nk'utubahirije inshingano ari nabyo bitiza umurindi hohoterwa ryo mu ngo rikorerwa abagore. Mugenzi wacu Noeli Manishimwe yaganiriye na bamwe mu bagore bo mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Kirehe atwegeranyiriza ibitekerezo byabo bigaragaza ko hari imvune baterwa no guharirwa inshingano nyinshi. Ndagira ngo nkwibarize rero nawe uteza amatwi ikiganiro ejo, ese wowe nicyo utekereza ku kuba guharirwa inshingano kw'abagore bitiza umurindi hohoterwa ribakorerwa? Abagore bagira imirimo myinshi kandi bavuna. Uhari igihe usanga umugore yagiye ku isambu arikoreye ahetse umwana arakurura ihene ageze mu rugo ya hene arayiziritse arajya kuyizanira ubwatsi arate ibintu byose bikamuhuriraho kandi afite uwo bafatanije urugo bagomba gufatanya ya mirimo hakaba igihe umugabo avuye nko ku isamba akaza akabazi ko nimba yakoze uwo mubyizi yahinze agomba kuza akakara bagahita ajya mu buriri akaruhuka ategereje ko ibyo kurya bishya kandi ntagufashije kubishaka ntagufashije na wa mwana nibura ngo ubishaka ugasanga byose urirwarije ugasanga uravunika impamvu ari ukuntu bavuga ngo umugabo na nibabona ari gukubura baramuseka nyine na warabyanze suka batabishoboye ugasanga umugabo agufasha abandi bagabo bacaho bakavuga ngo wenda ziraninzara ngo ninzaratsi wamuhaye kandi buba ari ubwumvikane mu rugo rw'umuntu umugabo ajya koza abana oya Hagize nubibona rwose mana yanjye baba we. Uyu nana rwaye yanyuze. Ariko ntabwo umugabo yakubura. Ntabwo yakoza abana, ntiyasasira abana. Nta mucurimo. Hari ugira amahirwe wenda akavuga ati ubwo nta rukwi ruhari yagushakira urwo rukwi akabona ko byose abikemuye. Ntabone kuri huruhanya na wa mwana mu mwanya ugiye kumara uhenda henda wa mwana bya biryo byakabaye byahiye hanyuma akaba yanabigufashijemo. Ukabona ko abagore bagira imirimo myinshi kandi abagabo bumva ko itana bareba ako bakumva ko ari uturimo duto duto ukareba ukavuga ati suyi inzu turayiriramo gutya isa gutya uterangije gutegura ibyo kurya bya saa sita ukavuga uti se aha umuntu wasaga turi kurira mu nzu isa gutya yavuga ko ndi mugore nyabaki ugashaka no kujya kuhakubura kandi wakabaye wagiye gutegura bya byo kurya cyangwa ufite no gufasha kubitegura noneho nawe ugategura ha handi mu nzu kugira ngo hatagira n'umuntu basanga nyine niyo mirimo nko ngubwo niba mpinguye ngiye kugenda nshakira abana ibyo kurya niba wenda nanasezeye mu rugo hadakubuye mugenda banshyizeho inkono mfata imyeyo nkubure ntabwo ubundi ntabwo ariyo mirimo y'umugabo ubwo nyine niko bimeze niyo mirimo yacu y'abamama mwese wabigenze ute wajya nawe impaka ngo teka ngo kubura reka reka nta mwese ko twasanze na ba nyogokuru na ba sogokuruza ari uko bimeze ubwo nitwe twabihindura. Reka dushimire Noeli Manishimwe wakusanyije ibitekerezo, dushimire kandi n'aba baganiriye. Iki ni ikiganiro ejo muteze amatwi, ikiganiro mukurikira ku Ijwi rya Amerika. Turi kuganira ku myumvire ku nshingano zahariwe abagore hagendewe ku muco, aho rero byimakaza ihohoterwa ribakorerwa. Tumaze kumva ibitekerezo bya bamwe mu bagore badusangije ibitekerezo ndetse banatugaragariza ko hari imvune baterwa no guharirwa inshingano nyinshi zo mu rugo. Hagati aho rero nawe wagira uruhare muri iki kiganiro utubwira ese wumva ari iki cyakorwa ngo ihohoterwa rishingiye ku guharira abagore inshingano zo mu rugo nk'uko bigerwa n'umuco rigabanuke. Ibitekerezo byawe bihawe ikaze mu kiganiro cya none. Twandikire cyangwa duhamagare kuri 07/28/22/32 cyangwa kuri 07/28/54/14. Iyi nimero wanayidusangaho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandika Ejo Youth Echo ahashakishirizwa maze ukadusangiza icyifuzo cyawe. Reka rero twakire Christella tugezeho ibitekerezo mumaze kutugezaho kuri iyi ngingo. Christella ikaze umeze neza? Yego meze neza. Abakunzi bacu rero basubije iki ku kibazo twababajije? Abakunzi bacu bari ibitekerezo bamaze kudusangiza aho turi kwibaza dutese ni iki cyakorwa ngo ihohoterwa rishingiye ku guharira abagore inshingano zo mu rugo nk'uko bigenwa n'umuco bigabanuke.
kwihuse Nyandwi Emmanuel uherereye mu murenge wa Ndera mu karere ka Kicukiro yageze ati ihutirwa rishingiye ku guharirwa imirimo yo mu rugo ku bagore ryaragabanutse kubera ingamba zashyizweho na leta kandi birakomeje kugira ngo umugore yiyumvemo ikaze muri byose abagore bakomeze bigishwe imibanire uburinganire n'ubwuzuzanye kuko hari ababyumva nabi bakabangamira abo bashakanye naho Hakizimana Ezekiel uherereye mu karere ka Nyamasheke yageze ati abagore kuba baharirwa inshingano zo mu rugo ni ngombwa kandi si uko uburinganire budahari ahubwo nuko umugabo nawe aba yahariwe inshingano zo gushakisha iterambere ry'umuryango dukomeza niyo kwizerwa Jean uherereye mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Kanombe yageze ati hari abagore bamaze guhinduka mu mico no mu myifatire bitwaje ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ahubwo inzego zibishinzwe niki kidasanzwe bari gukora mu gusobanura ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye uko bikwiye naho Gasasira Theogene uherereye mu murenge wa Kanombe mu mujyi wa Kigali yageze ati icyakorwa nuko mubashakanye buri wese yakubaha uburenganzira bwa mugenzi we umugore ntabwo ari urebwa n'inshingano zo mu rugo gusa ahubwo iterambere ry'umuryango ni nawe rishingiyeho naho uzambaza Imana Samson yageze ati ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ryumvikanye nabi rwose nicyo kibazo gihari kuko bivugwa ko abagore baharirwa inshingano zo mu rugo ibi nibyo bitekerezo bimaze kutugeraho ariko namwe mukomeje kudukurikira mukomeze mu byohereze ndakomeza kubyakira mugenzi wanjye yasubirana ijambo Kristera urakoze cyane ndetse reka dushimire n'abakomeje kudusangiza ibitekerezo byabo reka mbibutse ko icyari kiganiro ejo muteza amatwi mutegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukorera I Kigali mu Rwanda turi kugaruka ku nshingano zo mu rugo ziharirwa abagore bitewe n'umuco aho usanga rero byimakaza ihohoterwa ribakorerwa Mu gukomeza n'ikiganiro hari bamwe mu baturage bo mu karere ka Musanze basanga igihe kigeze ngabagabo nabo bahindura imwe mu myumvire ishamikira ku muco usa nubaha uburenganzira bwo kugira imwe mu mirimo batikoza bakayiharira abagore mu gihe nyamara rero ngo iyitakozwe neza bibyara amakimbirane Ntegeyimana Damascene ndetse na Nyirambanje nka mediatrice n'urugero rw'ababashije kurenga iyi myumvire rwose kuri ubu barafatanya kandi rwose byatumye imibanire itera imbere bidasize kuzamura ubukungu bw'umuryango n'ubuhamya basangije mugenzi wacu ishimwe Honore mu kiganiro ejo nta mugabo wakubura nta mugabo wavoma nta mugabo wateka twakoze tuzi ko iyo mirimo ari yabagore mu mudugudu wa Kirerima akagari ka Rwambogo mu murenge wa Musanze niho umuryango wa Ntegeyimana Damascene na Nyirambanje nka mediatrice batuye Ntegeyimana Damascene aradusangitse ishusho y'imyumvire n'imyitwarire ye mbere kuri iyi ngingo ntabwo ne nashobora gufata inkono ngo nayishyira ku ziko ntabwo ne nashobora kubasha ngo nafate ijere kandi ngo ngiye kuvoma nabonaga yuko iyo mirimo ireba abagore iyo konje ntayikora ngo tandeba neza koze niyo umugore yabarwaye ishwida niyo umugore yabagarwaye aje gakoreba nyirabukwe canga se nyina akaba ari uza kumukorera iyo mirimo avuga ko yaje guhinduka ngo nubwo bitakiriwe neza n'abagenzi byabaye urugamba rukomeye byageze igihe mbese tuba nk'abatanya babona adatambutse mvuye kuvoma ngo dore yambwe ivuye kuvoma rero yamaze kurya isombe tugasanga bari kuvuga nk'amagambo nk'ayo yo kunsesereza nsigaye mvoma ngo gusatura urukwi nkasatura nkumva ntapfunwe mfite bo urabona kugeza hano usanze n'umumama n'umudamu wanje ntawe hari yajanye birayi mu mujyi yano ninje wakubuye rwose nta kibazo ninje wakubuye abana batashe basanga natetse ni impinduka zimizwe umugore we Nyirambanje nka mediatrice ashimangira ko mbere barangwaga n'amakimbirane yarantunguye pe nari nagiye mu murima guhinga nge n'umukobwa wanje mbonye asigaye hatora ndabareka tugende tuhamaze ntotoragaruka mu murima yeye kugera hari mbona mu rwa hari gucumba umwotsi ndabaye ni ibikira nano mbambiye umukobwa wanje muri byagenze gutera cyo kujya mu rugo nsanga ibiraya bihase yatetse pe numvishije nishimye byararyoshye rwose uwo munsi wa mbere nuko byagenze ngo rero ubindi bikurikira nk'uko ndabona ari guhindukamo buhoro buhoro indi mirimo yagiye akora ikagutungura ni nk'iyi kanabatekera seta bakaza bakarya nuko ari buno nyine babasize ku ishuri kwirirwayo ariko bari gutaha barazaga agasanga yahishishe Muragijimana Claudine ni umwana wabo afite imyaka 18 avuga ko yashimishijwe n'impinduka cyane kuri se kubwo kugira uruhare mu mirimo ubusanzwe ifatwa nk'iyabagore gusa. Iya uje dusanzwe yakoze ibintu tukagira ngo ntawe wabikoze tugasanga yadutekeye twagiye nko mu murima akuhereza abana bakatuzanira ibiryo. Uyu muryango wa Ntegeyimana Damascene na Nyirambanje nka mediatrice hari inama batanga zishobora gufasha abandi guhindura imyumvire itanga umusaruro muri ubu buryo. Bakumva yuko imirimo yose umugabo agomba kuyikora kandi nta kintu yamutwara
bituma umuryango utera imbere abana bakabaho neza none n'umugore nawe akabona umwanya wo kwiyitaho ntabwo bwanje ndi kubonamo umugabo yayikora n'umugore iyo umugabo yakora yayikora wenda kurira igitini by'umugore atashobora abahanga bemeza ko umucukura ku buryo hari ibyo abantu bakomeza kuvomamo ndetse hari imyumvire imwe nayo ibigomba guhinduka kugira ngo umuryango usenyere umugozi umwe aho kuba birantega mu mibanire yabo n'iterambere ryabo ndishimwe honore mu karere ka Musanze kubw'ikiganiro ejo Onure arakoze cyane ndetse n'uyu muryango wamuganirije batabantu ntabwo babyumva ndetse bamwe bavuga amagambo atari meza ariko buriya ngo gufatanya bituma umuryango utera imbere ndetse n'umucura kura bityo ko bitagakwiriye kugendera ku myumvire nk'iyo Akenshi rero ku mugabo warenze imyumvire nk'iyi agafatanya n'umugore we usanga sosiyete cyangwa abamukikije bamubwira amagambo atari meza nk'uko tumaze kubyumva mu buhamya bwa Damascene na Mediatrice aha rero bise binanyibutsa ikiganiro nigeze kumva na basore n'inkumi bamwe bavuga ko nta mugabo wagiye mu gikoni cyangwa se wakubuye kuko ibyo ari iby'abagore ngo umugabo wabikoze rwose ababaye inganzwa mu rugo ndetse rero aha ngaha banagarukaga ku rugero rw'umugabo ujya gukingiza umwana bavuga ko burya bidakwiriye Karamage Emmanuel ni umukozi ukorera mu karere ka Musanze mu muryango nyarwanda uharanira guteza imbere uburinganire n'ubwuzuzanye bw'umugore n'umugabo harwanya ihohoterwa iryo ari ryo ryose uwo muryango rero akaba ari Rwamureke muri gahunda yitwa Bandebereho igamije gushishikariza umugabo kugira uruhare rufatika mu mibereho myiza y'umuryango we awitaho ndetse anawurinda ihohoterwa iryo ari ryo ryose reka dukurikire ikiganiro yagiranye na Marie Claire Singizwe Gahunda yacu ni urugendo rw'impinduka rugamije uburinganire n'ubwuzuzanye hagati y'umugabo n'umugore. Dufite rero ibiganiro tubaha ku mirimo idahemberwa, ku mirimo yo mu rugo idahabwa agaciro, ni ukuvuga gufura, gusasa, gutera ipasi, kuvoma, koza abana. Hari imirimo tujye tuvuga ngo ni imirimo y'abagore. Mu ntangiriro kubigisha biragora ndetse n'urugendo rufata igihe kirekire, niyo mpamvu ibiganiro byacu bimara ibyumweru 17. Noneho rero twigisha umugabo uri kumwe n'umugore we. Umugabo ni ubanza, niwe navuga niwe nyambere, niyo tugiye guhitamo abantu tuzigisha tuhitamo abagabo kugira ngo abari bo bazaza bige. Noneho ibiganiro bimwe baza bari kumwe n'abagore babo, ibindi biganiro bakaza ari bonyine. Ibyo rero bituma iyo ari bonyine bashobora kwinenga, ngewe sinjya mvoma, ngewe akazi kanjye ni ugusinda, ngewe akazi kanjye ni ukurwana, noneho abandi bakamugira inama, noneho tubaha imikoro yo kuvuga ngo genda ugerageze ujye kuvoma urebe ko hari icyo bizagutwara, ese genda ugerageze uterure umwana, genda ugerageze watse muziko, genda ugerageze uhate ibitoki, genda ubihate nabi cyangwa ibirayi, genda ugerageze ushyire amakara ku mbabura, genda ugerageze ushyushye amazi, genda ugerageze ufure imyenda, noneho iyo mikoro iyo bagarutse mu kiganiro gikurikiyeho tuyiheraho tukareba ibyo bagezeho ibyabananiye n'imbogamizi noneho n'icyakorwa kubera ko rero Rwamureke ishyira imbaraga nyinshi ku kwigisha umugabo kugira ngo abe umugabo unyuze umuryango nyarwanda ibyo navuga ngo kugira ngo tumuvane muri negative masculinities noneho agere kuri positive masculinities ariko n'umugore tukamwigisha kugira positive femininities ibyo rero byatumye abagabo babaye muri bandebereho kuko urugendo runini rw'impinduka turwigisha abagabo kubera ko mu muco nyarwanda umugabo uko yarezwe uko yatojwe uko yakuze ariko twamara kubigisha dukoresheje ingero zifatika akaza kubona ko natwa turimo twinshi tuvuna umugore noneho bakorera utwo turimo twose hamwe hamwe no kuganira biriyongera guhanahana amakuru urugwiro urukundo ndetse hakaba ariho haziramo yakaye ikatuma umugabo arinda umugore ihohotera iryo ari ryo ryose mu nyigisho mutanga mujya mugira ibyo mwibanda uhashingiye ku miterere ya muntu itandukanya umugore n'umugabo mu buryo bw'imiterere imiterere karemano y'umugabo n'imiterere karemano y'umugore ntabwo yatuma umugabo adaterura umwana ko harimo iby'Imana yaturemanye umugore akagira amabere umugabo akaba ntayafite umugore akaba afite ubushobozi bwo gusaminda no kwitwita umugabo ntabwo afite ariko ibindi byose byubatswe n'umuco ni ukuvuga kurera abana ni ukuvuga kubitaho iyo mvuze kubitaho harimo kubakarabya harimo kubaheka harimo kubatunganya kubaca inzara kubakoresha umukoro w'ibyo ku mashuri ibyo byose tubigisha ko ari uguhindura umuco nta gihugu kigira umuco mubi ariko igihe kijya kirenga umuco iyo rero turimo kwigisha abantu ntabwo tubagonganisha ndetse dufite n'ibikoresho tukamwigisha guterura umwana tukamwigisha uko bamuheka tukamwigisha uko bamukarabya
tukamwigisha uko bamwambika iranje ibyo byose kuko tuzi ko mu muryango w'Abanyarwanda hatuvuka batabimwigishije turabimwigisha kandi tugasaba n'umugore kwihanganira amakosa yakoramo nicyo gice gituma abagabo babikunda kubera ko ntibamutonganyije ntibamutse ntibamubwiye nabi amakosa yakoze tugenda dufatanya kugenda tuyakosora kugeza igihe bizahinduka umuco ku buryo iyo uhuye n'umugabo bandebereho yikoreye ijerekani ntabwo biba bikimutwaye avuye kuvoma cyangwa se ku kigo nderabuzima atazanye n'umugore we kandi ari uzanye umwana ndetse tujye tunabwira abantu gereka gutwara umwana si ngombwa kumuheka mu mugongo umwana ashobora gutwarwa mu bundi buryo ashobora gushyirwa ku bitugu umwana ashobora kwigenza twe rero ntabwo tureba ku bibatandukanye cyane ahubwo tureba umuco wacu aho utameze neza mu bigendanye n'uburinganire n'ubwuzuzanye hanyuma tukababwira ngo reka twicare tubiganire buri muntu wese agafata icyo yumva kimubereye mukomoje ku buryo mubigisha kwitwara neza iryo hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mwarisobanurira mute umuntu kugeza utari waryumva cyane cyane ko bikunze kugaragara ko ryumvikanye nabi wenda abantu barakabye ko ryumvikanye nabi ahubwo twavuye kure naho tujya ni kure tubwira abantu ko uburinganire ari amahirwe angana n'ubwuzuzanye ari ugufatanya turi kugenda tugana ku musozo ariko hanze ahangaha hari impaka abagore bo mubigisha iki tubigisha ko uburinganire n'ubwuzuzanye ntabwo ari ukwigaranzurana ababyumvishije nabi bagira ngo umwe ni ugutera kudeta undi umwe ni ukwigaranzura undi ariko uburyo twigisha abantu kubera ko ari uburyo bwo twicara tukaganira tukareba ibiri mu muco bitaberanye n'igihe tugezemo ukurikije uburyo abantu babayeho tubereka rero ko amahirwe angana uburenganzira bungana ku mugore no ku mugabo utarabyumvishije neza tukamusaba kwikosora kugira ngo umugabo yubahe umugore umugore yubahe umugabo bityo bakagera ku iterambere rirambye ry'umuryango wawe Reka dushimire Marie Claire ndetse na Emmanuel ati nibyubatswe n'umuco ariko kandi umucura hinduka Reka rero mbibutse ko iki ari ikiganiro ejo muteze amatwi ikiganiro gitambuka ku ijwi rya Amerika mutegurirwa n'umuryango Ejo Youth Echo ukorera Kigali mu Rwanda Turimo turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu reka rero nakire Christella atugeze ubutumwa mwatwandikiye mu kiganiro cyatambutse Urakoze kumi kaze nanone rero bakunzi b'ikiganiro tugeze muri kakanya twahariye kubagezaho ubutumwa mwadusangije ku nsanganyamatsiko twaganiriyeho ubushize yagarukaga ku myumvire ya sosiyete ku gutwarira mu gihe umugore atwite aho twibazaga tutese gutwarira ikintu runaka mu gihe umugore atwite mu bifata gute nabibutsa ko mu kiganiro twabagejeje ibitekerezo by'abaturage baherereye mu mujyi wa Kigali badusangiza icyo batekereza ku gutwarira ikintu runaka mu gihe umugore atwite kwanabagejejeho ubuhamya bw'umugore watwa ari isambusa umugabo nawe adusangiza uko yabyakiriye n'uko yabyitwayemo bikiba ku rundi ruhande kandi twanabagejeje ikiganiro twagiranye n'umuganga wita ku bagore batwite adusangiza uko biba byagenze kugira ngo umuntu atwarire ikintu runaka niba hari n'ingaruka bigira ku mubyeyi cyangwa umwana ubutumwa mwadusangije ni ubu bukurikira Hakizimana Ezekiel uherereye mu karere ka Nyamasheke yagize ati kuba umugore yatwarira ikintu runaka ni ibisanzwe cyane kuko abagore bose bagira ibyo bakunda mu gihe batwite Naho Nibizi Eric uherereye mu murenge wa Gasyata yagize ati ni byiza kuba mwateguye insanganyamatsiko ati kuko usanga kenshi ingingo yo kumugore atwite akaba yatwarira ikintu runaka abantu babivugaho ibintu bitandukanye bamwe usanga babifata nko kwitetesha abandi bakavuga ko biba kuri buri mugore wese Dukomeza Uwera Donata uherereye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo yagize ati “Genda cyari umukobwa ariko naganire n’umubyeyi wanjye ambwira ko kuba umudamu utwite yatwarira ikintu runaka ntakibone abura amahoro rero abagifite imyumvire y’uko ari umurengwe sibyo uko ishaka Ferdinand uherereye mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo yagize ati “Gutwarira ikintu runaka abantu babivugaho byinshi bitandukanye ariko njye mbona bibaho urugero hari ubwo umudamu atwarira umugina w’imiswa cyangwa akarigata icyondo rero abavuga ko gutwarira ari uguteta sibyo naho Dusengimana Matusera uherereye mu mujyi wa Kigali yagize ati “Njye mbona bibaho rwose kuko hari igihe umugore atwarira kubona umugabo we yaba ataramubona akabura amahoro naho Shyaka Steven uherereye mu karere ka Rwamagana yagize ati “Njye nta bumenyi mbifiteho gusa njya numva bavuga ko biba kuri buri mugore wese utwite ubutumwa bwa none tubuhiniye aha tuzasubira ubutaha mu mwanya nk’uyu Christelle arakoze cyane reka nsoze nshimira mwe mwese twabanye muri iki kiganiro by'umwihariko nshimire mwe mwadusangije ibitekerezo byanyu mu kiganiro cy'uyu munsi twaganiriye ku nshingano ziharirwa abagore bitewe n'umuco aho rero usanga byimakaza ihohoterwa ribakorerwa
wakoze kubana natwe uyu munsi. Wifuza kudusangiza igitekerezo, ubuhamya cyangwa inyunganizi, watwandikira kuri 07/28/22/32 cyangwa kuri 07/28/54/14. Iyi nimero wanayitwandikiraho kuri WhatsApp. Wanadusanga kandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Wandika Ejo Youth Echo ahashakishirizwa maze ugadusangiza icyifuzo cyawe. Ikiganiro Ejo naha tugisoreje. Nshimire wowe wabanye natwe ndetse nawe wadusangije ibitekerezo byawe. Reka nshimire nanone Nige na Roger wari uyoboye ikiganiro ndetse na Mizero Crispe wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Nge wabagezaga ikiganiro ndi Umukunza ni Sabine. Mukomeze muryoherwe na gahunda Radio Ijwi rya Amerika yabateguriye.